Uri ikiburaburyo. Ibihe byiza we wamaze gukora subscribe ndetse na Uri ikiburaburyo. Uyu nkaba ninjiye mu kiganiro, ariko reka mubanze ninjire gutya. Uri ikiburaburyo. Indirimbo ubundi ngaruke mu ngingo nyamukuru. No, uri ikiburaburyo. Uri. Abafite icyari imbere gute kiri okay, yes. Basaze ntibashaka bagaruke, yes. Ntacyo mutakoze ngo mundangize, ariko kubw'Imana ndacyahagaze. Salamu kubaneza iminsi, ndabamenyesha ko ndabarinze muri ino minsi. Salamu nibuze yuko byose biri inyuma, ahamareko nibuze yuko njye nozera kure. None ahani none ahani none ahani none ahani God have mercy upon us. Ariko nasabye Imana itankoreye zabihiye twagitaye Uri ikiburaburyo. Aba ex basa. Uri ikiburaburyo. Ntacyo mutakoze ngo mundangize, ariko kubw'Imana ndacyahagaze. Salamu alaikum kubaneza iminsi, ndabamenyesha ko ndabarenze muri ino minsi. Salamu alaikum nze yuko njyewe nsubira inyuma, amaleko nze yuko njyewe ntazagera kure. Salama none ahani none ahani ahubwo mukayasindamo mitsingi none ahani. Yes, twongera kubasuhuza tuba ikaze ndetse nawe tubana hano umunsi kundi. Ineza G ngema muri kumwe ni Mr Musi n'ibisanzwe. Dukomeza kwihanganisha rero abantu bakomeje kubura ababo muri ibihe bitoroshye. Nk'uko mwabyumvise mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Masaka, umukobwa aherutse guterwa ibyuma n'uwahoze ari sheri we, amuteragura ibyuma ndetse byaje no kuba bimuviramo urupfu. Akaza kuba yarabonetse mu gitondo cyo kwa kane ahagana saa 10 za mu gitondo, akaba aribwo umurambo waje kuboneka. Ndetse haza kugaragara n'undi mwana w'umukobwa waje kwiyahura ubwo amavideo ye yajyaga hanze, y'ubwambure bwe arimo akora ibidahwitse cyangwa se ibitajyanye n'icyerekezo turimo. Mw'abantu mwe mwirinde amavideo y'urukozasoni mukomeza kugenda mutrendingisha. Hari igihe ukora ibintu uzi ngo ntibizakugiraho ingaruka, ariko ejo bikakugiraho ingaruka, ndetse nawe ingaruka zakugarukira kuzakira bikakunanira, ndetse ari nabyo tuguma kubona abenshi bagenda biyambura ubuzima. Ndetse ni ibintu bidahwitse ndetse bitagaragara neza ku isura y'u Rwanda. Ariko umwana w'umukobwa uherutse kwiyahura we ntago ari umunyarwanda, ni umurundikazi. Ubwo yagaragaraga mu mafoto y'urukozasoni akaza kuba yarahise yimanika mu kagozi. Hari benshi tubana hano, namwe mwakanze subscribe, mukunda ibyiza tubagezaho, mukunda amakuru tubagezaho cyangwa se ibyo tubahereza. Natwe niyo mpamvu rero tudahwema kubatera irungu, tuba tuvuze ati reka tuze tugire ibyo tubabwira muri bimwe mu makuru y'imyidagaduro cyangwa se abari muri showbiz nyarwanda. Niki kivugwa, ndetse uwo bita Platini akaba yajyanywe mu nkiko. nyuma y'uko Platini akaba yajyanye mu nkiko nyuma y'uko bamwemereye asaga 5 miliyoni akaba atarayahawe ubwo yamurikaga alubumu, bikaza guteza impagarara zikomeye cyane ku bantu bari bayamwemereye. Iyo ni inkuru iri ku gihe. Tugiye kuva imuzi n'imuzingo mu makuru yacu ari imbere. Twari turimo kubaha breaking news. Njye turagaruka mu kanya dusubire.